amahoro y'Imana tubahaye ikaze mu kiganiro cy'ubuzima ni ikiganiro ubuzima bwanjye twishimiye kongera kubonana namwe nyuma y'imisitari mikeya tutari kumwe kuri uyu munsi twaba tujye kuganira ku bijyanye n'uburwayi bwa diyabete turaganira n'impuguke ku bijyanye n'ubuvuzi bw'indwara za diyabete cyane cyane akaba azobereye mu bijyanye n'urubyiruko ndetse n'abana turi buganire n'abarwayi bafite uburwayi bwa diyabete baratubwira ubuzima bwabo bwa buri munsi uko bafashwe igihe babumaranye ndetse baragira n'inama batanga ku banyarwanda bose muri rusange mu buryo twakirinda indwara za diyabete bahaye ikaze cyane ni kuri Remigo TV ngarutangire tuganira n'umushyitsi wacu tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu mwakoze cyane mwakoze kutwemerera kuza kuganiriza abanyarwanda n'abadukurikiranye tubahe ikaze mwatangira mutwibwira nitwa Kaberuka Vedaste nkora hano muri Association Rwandaise de Diabetique cyane cyane twita ku bana n'urubyiruko ara muri departement ishinzwe abana n'urubyiruko babana n'indwara ya diyabete ubundi iyo umuntu yumvise diyabete yumva ko ari indwara y'isukari nyinshi mu mubiri mwebwe diyabete ni iki mu by'ukuri diyabete ni iki mu by'ukuri ko bivuze ni ukuri ijambo diyabete bivuga kuzamuka kw'isukari mu maraso ubundi bwo diyabete rero ni indwara idakira iterwa nuko umusemburo wa insuline ubudakora neza mu mubiri isuka ishobora kuba uwo musemburo wabaye umubiri utawukora cyangwa se niba unakorwa mu mubiri umubiri ntubashe kuwukoresha bityo ibyo umuntu ariye isukari ivuyemo ntibashe gukoreshwa mu mubiri icyo gihe rero iyo uwo musemburo wabaye mukeya cyangwa se urimo ari ku mubiri ntubashe kuwukoresha bityo bituma isukari iba nyinshi mu maraso nibwo umuntu avuga ko arwaye diyabete ndetse isukari yo mu maraso ni ituma mu cyayi mu gikoma cyangwa se dushobora kuba tukura mu bindi biribwa ihurira he n'iyo sukari yindi ni isukari zimwe nibyo ni isukari zimwe ariko zitandukanye nayo zigeze mu mubiri isukari umubiri ukoresha ni iyi ngiyi dukura mu byo kurya ni iyi ngiyi ishobora gukorwa mu nganda nubwo itandukanye iyo mu biribwa nayo akenshi isukari mu bice bitatu mu biribwa mu isukari igenda mu mubiri yitonze hari n'igenda muri rusange ititonze cyane kandi itihuta hari n'indi sukari yihuta cyane igiye mu maraso ubwo rero yose iri mu byo kurya turya cyangwa muri iyi zikorwa mu nganda rero iyo zigeze iyo tuziriye tuziriye mu byo kurya cyangwa tuyinyweye mu cyayi igeze mu rwungano ngogozi cyangwa mu gifu iragenda ikagera mu mara iba yagiye ihinda umubiri ugenda uyihindura ku buryo yoroha ko yinjira mu maraso yigeze rero mu maraso kugira ngo itangire gukoreshwa mu mubiri hakenera umusemburo witwa insuline ubumeze nk'urufunguzo nirwo ifungura ya sukari kugira ngo ibashe gukoreshwa mu mubiri tubone imbaraga nibanze cyane kuri iyi sukari tunywa ariko mutubwiye ko hari n'isukari ituruka mu bindi biribwa nkiri kuri isukari tunywa ubundi itasi y'icyayi iringaniye muri rusange ubundi umuntu yakanguye umuti uyiko tungana gute kuko ndacyari kuri cya kintu kivuga ngo diyabete ituruka ku isukari wenda umuntu aba yanyweye nyinshi ugasanga umuntu anywa akayiko kamwe mu itasi y'icyayi akavuga ati ntazarwara indwara ziterwa n'isukari nyinshi undi akanywa utuyiko umunani mu by'ukuri icyo ni ikintu abantu benshi usanga bibaza ko diyabete ituruka ku isukari umuntu yaba yanyweye mu by'ukuri ntabwo ariko biri iriya sukari iyo tuyi ntabwo umuntu yavuga ngo aranywa ingana gutya nagombye kuyifata bitewe ni n'uburyo akoresha umubiri we cyangwa n'akazi afite kuko isukari iyo tuyifashe irakoreshwa mu mubiri iyo idakoreshejwe irabikwa ibikwa mu mubiri ikaba yahe ahubwo yitinze ishobora guhindukamo ibinure n'ibindi ariko ntabwo biratandukanye cyane ntabwo umuntu arwara diyabete bitewe n'uko yanyweye isukari kuko nk'ubu nk'abarwayi dukurikirana harimo abarwayi usanga bari munsi
barwara vitamine 7 aho ngaho ntaho baba yahuriye niyo sukari ubwo rero kuri icyo warumbajije cyo ku uburyo umuntu yakoresha sukari yafata ingana gute umuntu nta kigero gihari cy'isukari umuntu yakoresha umuntu uvuga ngo ni nyinshi biterwa n'imyumvire y'umuntu n'uko umuntu afata yumva isukari ariko ubundi yagombye kunywa isukari itari nyinshi iri mu rugero cyangwa hari bavuga utuyiko dutatu dutoya cyangwa tubiri ariko kanayikoresha bitewe n'imirimo nk'uko nabivuze umuntu aba ari bukore niba ugusaba imbaraga nyinshi ukenera isukari nyinshi niba uri bukore imirimo itagusaba imbaraga wirwa mu biro n'ibindi ntabwo ukeneye isukari nyinshi ubwo rero isukari ntaho ntabwo isukari itera diyabete murakoze kudusobanurira ku bijyanye n'isukari na diyabete ariko mutubwiye ko hari nk'umwana ushobora kuza hano afite nk'amezi 7 ariko akaza bagana ababwiye ati umubyeyi akabwira umwana wanjye arwaye diyabete nk'uwo mwana biba byaraturutse kujya ubwo navuga mu bitera diyabete muri rusange ariko cyane cyane aho ngaho nabanza kuvuga amoko ya diyabete ubundi ko muri rusange umuryango mpuzamahanga wita ku buzima washyize mu byiciro bibiri indwara ya diyabete hari diyabete y'ubwoko bwa mbere ni diyabete iza ku bantu bakiri batoya byibura bari munsi y'imyaka 30 ntabwo 35 biba byatewe n'ikintu uko ahanini impindura cyangwa pancreas cyangwa pancreas mu cyongereza niyo ikora uriya musemburo wa insuline utwo duserire rero hari igihe dupfa ntitubashe gukora uwo musemburo wa insuline icyo gihe rero bishobora guterwa n'ibintu byinshi ariko ahanini ntabwo wavuga ikibitera ubushakashatsi bwerekana ko ikibitera kitazwi bishobora kuvugamo allergy bishobora kuvuga ko ari umubiri ubwawo aricyo bivuga ngo ni destruction to immune mu gifaransa n'umubiri wihindura ukaba izo serire zapfa cyangwa izo ngirangingo iyo zimaze gupfa ntabwo wa musemburo uba ugikorwa mu mubiri ubwo rero kuri wa mwana warwaye diyabete ahanini bari abafite buri munsi y'iyo myaka cyangwa ari diyabete y'ubwoko bwa mbere nuko uwo musemburo uba utagikorwa izo serire ziba zapfuye mu mubiri we abaho ari uko yitera insuline kugira ngo abashe kubaho nuko yitera uwo musemburo wa insuline yatawubonye ashobora gupfa indi diyabete rero ni diyabete y'ubwoko bwa kabiri ni diyabete ahanini iza ku bantu bakuze guheje imyaka 30 kuzamura cyane cyane ariko igaragara cyane muri 40-45 gusubira hejuru nayo irwawe n'abantu benshi cyane kuko abo batoya iriya y'ubwoko bwa mbere ntabwo ari benshi cyane nko mu Rwanda dufite abarenga hafi 400,000 ariko bariya mu mibare yatangwaga muri 2013 bavuga ko abantu barenga 1,400,000 338 barwaye diyabete 90% abari iyo diyabete y'ubwoko bwa kabiri bo ahanini ishobora uwo musemburo wa insuline ubuhari ni ku rwego rw'isi ni ku isi uwo musemburo wa insuline ubuhari mu mubiri cyangwa se ari mukeya noneho umubiri ntubashe gukoresha ahubwo umubiri ntubashe gukoresha uwo musemburo wa insuline gutyo uturemangingo dusaza natwo turakura ahari nitube tugikoze akazi katwo oya ni umubiri ahubwo aricyo bita ama cellule cible niko umuntu yazivuga zishinzwe kwakira wa musemburo wa insuline kugira ngo ubashe gukora uwo musemburo urahari ariko ntukoreshwa icyo wari uvuze bituruka imyaka nayo gusaza k'umubiri bishaka gutuma uwo musemburo udakoreshwa umubyibuho ukabije abantu bahora bicaye hamwe ntibakore siporo bishobora guturuka ku gisekuru kuko hari abantu bari benshi barwaye diyabete mu muryango ibyo byose ni ibintu bishobora gutuma umuntu arwara iyo diyabete hariho n'ubundi bwoko butari classe cyane hari nka diyabete zo ku badamu batwite nayo bayita diyabete gestationnaire akenshi iza ku bamama bafite nk'amezi 6 batwite iyo nayo n'ubundi bwoko hari n'izindi ziza bitewe n'izindi wenda nk'impanuka yagize nk'iyo nyama ikora umusemburo wa insuline nka pancreas cyangwa yagize ubundi burwayi cyangwa indi miti nayo ishobora gutuma umuntu arwara diyabete ndumva muri makeya rero
ari ibyo bishaka gutuma umuntu arwaye diabete n'amoko ya diabete muri rusange. Ubundi nizihe ni bihe bimenyetso bigaragaza ko umuntu arwaye diabete? Diabete ahanini ibimenyetso biranga ko umuntu arwaye diabete ahanini ni ukugira inyota nyinshi, kwihagarika kenshi, guta ibiro, kuba atabona neza, gucika intege, akumva arazungera, ariko cyane cyane muri rusange umuntu afata ibimenyetso nka bibiri cyangwa bitatu: kugira inyota nyinshi ikabije, akumva arashaka kunywa amazi cyane, uko anywa amazi niko ajya kwihagarika. Ndetse abarwayi benshi akubwira ko yumva afite ikintu hano mu muhogo kimusaba amazi, harimo banywa hejuru ya litiro esheshatu, icumi, gutyo. Uko anywa niko yihagarika, kandi nako ata ibiro, yumva inzara nyinshi. Hari n'abagira ibimenyetso bimwe ku mubiri, ibishyute, izindi ndwara, hari abarwara ibisebe bigorana gukira byonyine, ugasanga ni icyo gisebe gusa, kugeza n'aho ashobora gutakaza urugingo. Kuba mama cyane cyane babyibushye, hari igihe bagira indwara zo mu myanya ndangagitsina zigenda zikira zongera zigaruka, nacyo ni kimwe mu bimenyetso. Ariko ibyo bimenyetso hari igihe bitagaragara, ugasanga umuntu arwaye diabete ntagire na kimwe yumva cyangwa akumvamo kimwe, cyane cyane ku bantu babyibushye cyangwa abantu bakuze. Hari igihe ibyo bimenyetso bitaboneka. Ikiza ni ukwipimisha kugira ngo abashe kumenya ko arwaye diabete, cyane cyane ibyo bimenyetso bigaragara cyane kuri ya diabete y'abantu bakiri batoya. Diabete ngiye kuzuza imyaka 8 mu kwezi kwa gatanu, nzaba nujuje imyaka 8. Exacte nuko nyimaranye 20 ans, uyu ni umwaka wa 2021 uzuzura ejo bundi mu kwa 8. Natangiye numva mfite umunaniro mwinshi mu mubiri, ngira inyota, nihagarika, nkumva no gucyanganikirwa, noneho njya kwipimisha. Natekereje ko wenda yaba ari malariya n'izindi ndwara, ariko baje kumbwira ibimenyetso nsanga ari diabete, baza no gusanga koko ariyo. Nabanje kurwara bisanzwe, bansuzumamo malariya barayibona, nyuma baza gukomeza kumvura babona ntabwo nkize, ndakomeza ndivuza, hanyuma baza kunyohereza mu bitaro bya Muhima, mvayo babura indwara, ndakomeza njya CHK muri Vigence, baza kubona yuko ari ikibazo cya diabete mfite, batangira kumvura. Ariko nafashwe bisanzwe, nyuma nza kujya nkomeza kugira ikibazo cy'inyota cyane, nkakenera kujya kuri toilette, ngira faiblesse cyane, niko nabanje gufatwa. Icya mbere cyo nari umusportif, nakinaga umupira cyane. Ntangiye kwiga kaminuza nsa n'ubihagarika kubera stress y'amasomo, nuvuga ngo iby'umubiri wari umenyereye ko nyikoresha narayigabanyije, noneho nkomeza kunywa ya masukari no gukora ibindi bintu umubiri utari umenyereye. So nuvuga ngo icyo ni ikintu cyatumye indwara diabete, kuko umubiri nari maze kumenyereza sport, nkakina umubiri ukaba fit, ariko noneho ugeze igihe bya bintu byose urabubura, noneho isukari yagenda yirundamo. No, nari umwana ntago nari nzi ibyo ari byo, numvaga nyine ari uburwayi busanzwe, nzarwara bakandwaza ngakira, nkabona nta kibazo. Keretse ikibazo nagize nyine cyo kujya mu gitondo mbyuka bankorera ibizami, okay, ariko numvaga nyine ntago nigeze mbyakira, nabyakiriye nkuze kuko nibwo nabimenye. Mu muryango wanjye nijye genyine urwaye diabete, ababyeyi keretse wenda igisekuruza nibo ntazi, ariko mu babyeyi na barumuna banjye nta n'umwe uyirwaye. Madamu ntabwo ayirwaye, so yarabyakiriye cya mbere cyo, kuko nanjye ndi umuntu nk'abandi, yarabyakiriye. Mu muryango nta kibazo dufite na kimwe, kuko mbayeho mu buzima busanzwe nk'ubwo nawe ubayemo, kuko njye ibintu byose memu na gato iyo natashye ubukwe ndayirya, kuko mba nzi kwikontorora nkikurikirana. Nta kibazo, barabyakiriye rwose, ntago babigiraho ikibazo. Gusa iyo ndwaye bahita bagerageza umenye ko ngakambwiye tujya kwa muganga, babanze bacekinga ibintu byose, ushobora gusanga ari ikindi kibazo wagize cyangwa ari amafe ufite, ariko nta kibazo turabyakira. Ubundi iyo mbyutse mu gitondo mbanza kwipima kugira ngo ndebe isukari nararanye uko ihagaze, iyo nsanze ari nyinshi ubwo mfata icyo kurya, noneho nkahita nitera umuti uhwanye n'isukari nabonye mfite, ariko ari umuti muganga aba yaranyandikiye. Hanyuma
iyo maze kugira uko nguko nyuma y'igihe gitoya ndongera nkipima kugira ngo ndebe ko ari cyo yakoze wa mutenite hanyuma masaa sita afata icyo kurya noneho nkipima nkareba ari umuti muganga bayanyandikiye wa saa sita nawo nkawitera nyuma nimugoroba nkafata wenda cyayi ikintu cyo kunywa hanyuma n'icyo kurya nkaza kwipima nkitera nkabona kuryama. Turabashimiye cyane ku bitekerezo ndetse n'ubusobanuro mugenda mudusangiza mu rwego rwo gusobanukirwa cyane ku bijyanye n'uburwayi bwa diyabete, uko umuntu yakirinda se, uko umuntu abaho mu buzima bwa buri munsi. Nizera neza ko mwese mukurikiye Remigo TV murimo mugenda musobanukirwa, ariko reka mbaze umurwayi wa diyabete, nyuma y'uko mutubwiye ibyerekana ko umuntu arwaye ibimenyetso bya diyabete, mukatubwira nanone uko diyabete yaba ifata icyaba kibitera, mwongere mutubwire muti umurwayi wa diyabete umunsi we ubumeze gute mu gitondo sasa nimugoroba. Ibi ndabishingira ko mugenzi wacu twaganiriye yatubwiye ko hari umuti yitera mu gitondo akitera undi wa saa sita undi akawitera nimugoroba. Iyo miti ni miti ki? Bo ndabivuga cyane cyane muri rusange. Iyo umurwayi amara kumenya ko arwaye diyabete cyangwa tukimara kubimenya, icya mbere dukora ni ukumwigisha, kuko dusaba umurwayi wa diyabete gusobanukirwa n'indwara ye. Ni indwara idakira, azabana ubuzima bwe bwose. Hari byinshi rero aba akeneye kumenya kugira ngo abashe kwikurikirana, harimo uko afata imiti, uko akora siporo, uko yita ku mirire ye. Ibyo ni ibintu aba akeneye kumenya cyane cyane ibyo bitatu by'ibanze. Ubwo rero biterwa n'umurwayi uwo ari we. Niba ari katutange nk'urugero ku murwayi ukuze araje wenda afite ikibazo cy'umubyibuho ukabije, arwaye na diyabete, hari igihe tuba isukari biterwa n'isukari afite. Iyo hari igihe tubanza tukamusaba gukora siporo, ubwayenye siporo akagabanya ibiro, akita ku bigendanye n'imirire ye, hari igihe ashobora kumufasha ya sukari ikajya ku murongo. Iyo binaniranye ashobora gufata ibinini, hari ibinini bagenda bamwongerera, gutyo biraterwa n'umurwayi, noneho bikamufasha akabasha kubana na ya diyabete, isukari ikaba yajya ku murongo, akikurikirana akabaho neza ubuzima busanzwe. Tuvuge nko bitera bafata insuline, siritu kuri ya diyabete bwoko bwa mbere, we nta kindi agomba gufata insuline guturuka abimenye akayitera na y'ibinini baho ubuzima bwe bwose. Ubwo rero hariho uburyo bwinshi bwo kumuha imiti bitewe n'ubwoko bw'amayensirine, hariho amayensirine atandukanye. Ubwo rero mwaganiriye ashobora gukoresha shema uburyo bwo kwitera, yitera mu gitondo saa sita nimugoroba, ndavuge ko afata rapide, habaho insirine yitwa lante na rapide n'izindi zivanze n'amoko menshi y'amayensirine, izindi zitwa za lantus, biterwa n'ubwoko bw'umuti afata. Ubwo rero niba yitera mu gitondo, ubwo suppose ko ari rapide afata mu gitondo saa sita, nawe ni rapide ubundi, ngo ni byiza ko umurwayi mbere yo kurya tubasaba ko yabanza akitera, harabanza kwipima. Tuba twarabahaye imashini hano, turabafasha bakabona imashini zo kwipima, aripima akareba isukari ye uko imeze mu maraso, yarangiza akamenya, kuko gufata insuline tubigisha ko afata insuline bitewe n'isukari afite, bitewe n'ibyo kurya agiye kurya, bitewe n'imirimo ari bukore. Akabanza akabitekereza niyo ari mu gitondo, niyo ari bukore imirimo imusaba imbaraga nyinshi, aragabanya wenda rapide, noneho akitera iyo rapide ye mbere yo kurya, yarangiza kwitera akarya saa sita, akongera akipima akamenya uko isukari ye ihagaze, noneho agafata wa muti we, arangiza agafata ibyo kurya ku mugoroba. Nuko ya mbere yo kurya akipima agafata umuti ye akitera. Akenshi iyo akoresheje ubwo buryo hari iyo agiye no kuryama hari umuti wundi abanza gufata. Ubwo rero biterwa n'umurwayi, hari uwitera kabiri mu gitondo, kabiri ku munsi, hari uwitera kane, biterwa n'umurwayi n'umutafata n'ubwoko bw'umutafata. Mu rwego rwo kwifuza gusobanuza cyane gatoya, murambwiye ngo hari rapide, hari lan, ibyo byo ndabyumva ni mu rwego rw'iri tekinike, ariko se ko muvuze ngo hari arawitera saa sita, uko amasaha agenda akura iyo sukari yaba yiyongera?
oya ntago isukari yongera bitewe nuko amasaha agenda akura cyangwa tubifate nkuko wenda urwara malaria bakakwandikira bati mu gitondo uranywa uyu muti sasa uranywa uyu muti nimugoroba nk'uwo muti ni muri sase nk'iyo ngiyo najya kubivuga gutyo niko bijya kumera ariko hariya kuri kiriya kibazo cya mbere arumbajije ntabwo isukari igenda yongera bitewe n'amasaha ahubwo ahanini ku mudiabetike we uko ariye isukari abariye afata isukari ijya mu maraso iva mu byo yafunguye niyo mpamvu rero mbere yo kurya ni abanza gufata umuti uri buze kugabanya ya sukari mu maraso niyo muri iyo sense ariko nk'uko tusipoze nubwo yaragenewe kwitera gatatu wenda ahuye n'akazi kenshi yavuze uko ajya kurya siye ko tutabigira inama abarwayi wenda vuze uko arya ashobora kudafata iyo rapide niba atari kuko na sukari yongeye mu mubiri ariko tugira inama abarwayi kubahiriza amasaha yo kurya no gufata umuti regulero kuri gahunda nk'uko bikwiriye ku bijyanye n'imirire abarwayi ba diabete ntabwo bafite regime runaka yihariye murakoze cyane nari ndi kuvuga ko biterwa ahanini regime ni ikintu kinini kinagoye kukivugaho none aha mwanya mutoya ariko diabete ni indwara imaze igihe kinini bavuga ko ari indwara batangiye kuvura cyane cyane muri Egiputa imyaka 1500 mbere y'uko Yezu aza mu isi ubwo rero byaterwaga n'ukuntu imiti yagendaga iboneka nk'ubu nka insulin yatangiye kuboneka mu mwaka 1920 icyo gihe mbere bavuga ko reji umurwayi atagombye gufata ibintu birimo isukari kuko na insuline zari zihari ariko kuri ubu ijambo regime ni byiza kurivuga ariko ubu tubwira ko umurwayi agomba yiga uko agomba gufata ifunguro rye rijya kumera nk'iry'abandi ariko tumwigisha uko yakwiriye kuritegura ubwo rero muri makeya umurwayi arya nk'undi muntu wese usanzwe ariko tumwigisha ese yategura ifunguro rye gute hariho uburyo bubiri tubigisha bwo gutegura ifunguro dukoresheje isahani cyangwa dukoresheje piramide ko hari mwibyo bata nk'isukari bayihuta cyane yayifata gute nk'iyo sahani tumubwira ko uko ategura isahani ye ko kimwe cya kabiri cyagombye kuba kirimo imboga ziratandukanye ni nyinshi kimwe cya kane kikaba kirimo ibirimo isukari ibinyasukari cyangwa ibyo wenda tuvuye nk'urugero ubugari umuceri ikindi kimwe cya kandi kikaba kirimo amaproteyine ubwo rero ni muri urwo rwego tumwigira inama bwo gutegura regime ye hari ugukoresha piramide tukamubwira ati ibyo wakwiye kurya cyane ni ibi ibingibi gahoro gutyo tugenda dusobanurira umurwayi akagenda abisobanukirwa ariko nanone bikagendana n'ubushobozi bw'umurwayi bikagendana n'imyemerere y'umurwayi ndetse nuko abyumva kuko hari ubwiye ushobora kubwira umurwayi atabikunze numva muri make kuri regime ariko nabivuga ku murwayi arya nk'undi wese aricyo ntareka kwibutsa abantu ntabwo ubu ngubu umurwayi akenera kugira inkono ye ku ruhande ubu umurwayi urwaye diabete ashobora gusangira n'abandi ibiryo bisanzwe ahubwo akamenya uko abitegura rero byose niba ari indwara yabayeho mbere ya imyaka 1500 mbere y'uko Yesu Kristo avuka kugeza ubu ngubu ni indwara nini kandi yagiye ikorwaho n'ubushakashatsi bwinshi ariko uko twifuje kuganira gatoya tukaba tuzanagaruka mutubwire ubundi kugira ngo umuntu yirinde uburwayi bwa diabete uretse bariya bayivukana cyangwa se bayigira ku myaka mitoya ubundi ni igiki umurwayi cyangwa umunyarwanda muri rusange yagakoze kugira ngo yirinde ko yarwara indwara ya diabete urakoze cyane abantu benshi ntabwo barasobanukirwa cyane cyane n'iyi ndwara ya diabete cyane ko abantu benshi bumva ko ari iy'abanyamujyi abantu babyibushye nk'uko naze nivugira ka gasukari ka mu gitondo ubundi ubwo bayitaga indwara y'abakire ariko ubu diabete ni indwara irwara n'abantu bose ari abakene ari abakire abana batoya abantu bakuze bose barisangamo rero ni indwara ifite n'umuvuduko munini cyane iri gufata abantu benshi cyane ni byiza rero ko abantu bituruka ku iki nuko ni imirire yahindutse ni ikibazo cya klima kubera iki izi ndwara zigenda ziyongera cyane ahanini impamvu ndi kuvuga ko iragenda ifata abantu benshi cyane ni byiza ko abantu basobanukira iyi ndwara ari uwayirwaye ari n'utarayirwara ndavuga ku bantu batarayirwara cyane si
siporo gukora imyitozo ngororamubiri kwita ku mirire biri mu bintu bishobora kurinda umuntu kurwara indwara ya diyabete cyane cyane ku bantu bafite ibyago byinshi byo kuyirwara tuvuge abantu babyibushye abantu bafite abantu barwaye mu miryango kumenyera gukora siporo ubu muryango mpuzamahanga wita ku buzima ndetse n'umuryango mpuzamahanga wita kuri indwara ya diyabete usaba abantu bose kubera ukuntu diyabete ifite umuvuduko ko byibura buri wese yagombye gukora siporo y'iminota 30 buri munsi harimo kugenda n'amaguru kwirukanka gare siporo ni nyinshi ariko buri wese yagombye gusobanukirwa ko agombye gukora siporo byibura iminota 30 buri munsi ikindi gutegura kumenya gutegura ibyo kurya byacu tukihata cyane kurya imboga n'imbuto birinda cyane cyane siri tu ku bantu bakuze kurwara iriya ndwara ya diyabete ntabwo ari uko tugomba gutegura cyane kumva ya myumvire yacu ngo kurya ibyo kurya bikaranze cyane bifiriti inyama nibyo bizatuma guburiye neza ahubwo bitose cyane kurya imboga n'imbuto kugabanya ibintu bikozwe biri ku mavuta ibinure n'amasukari tukabigabanya bizadufasha kwirinda cyane iriya ndwara ya diyabete noneho rero mu bintu biri gutuma diyabete ifite umuvuduko muremure cyane harimo ibyo utasobanura ariko cyane cyane nk'uko bavuze iriya diyabete ubwo kugambira yo ni indwara umuntu atirinda iraza uko byagenda kose n'ikibitera muri ino minsi ntabwo kiragaragara nuko ubushakashatsi bw'igikorwa ariko kuri diyabete bwo kubwa kabiri cyane cyane uburyo sedentarite abantu ntabwo bagikunze gukoresha umubiri wabo cyane cyane ibi byari ibintu byo iburayi zari indwara z'iburayi za kera ariko ubu bamaze kubirenga ntabwo bakirwara izi ndwara zirasigaye muri bino bihugu byo mu nzira y'amajyambere akenshi rero dukunze kurya ibyo kurya byo mu alimentation bikize kuri bya binure ku masukari ibyo ngibyo kutabona umwanya wo gukora siporo buri munsi kwidepla kugenda n'imodoka nta mwanya dufite wo gukora siporo ama stress menshi cyane ibyo ni ibintu biri gutuma abantu benshi barwara indwara ya diyabete rero ifoke duhindura uburyo tubayeho tukagira umwanya mu mirimo myinshi dufite tukagira umwanya wa siporo dusabwa buri wese gukora byibura amasaha 3 ya siporo ubwo rero muri rusange numva ko muri biri gutuma abantu benshi barwara iyo ndwara ya diyabete n'ibyo ngibyo birimo wari kumeshwa ikintu kimirire ndabikunze ariko mfashe nk'umunsi w'umuntu uri rwaye ndatubwiye mu mujyi wa Kigali ni urugero mfashe akava mu rugo wenda saa moya za mu gitondo saa sita z'amanywa aba afite akaruhuko k'isaha imwe agataha nimugoroba saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri wenda muri iyo saha imwe bitewe n'ahantu akorera cyangwa se n'ubushobozi reka mbivuge ugasanga ntabonye ukuntu yakagiye ku meza nkaho bihugukiye tubwira uti nka buriya mu gitondo yitwaje akantu runaka kandi ugasanzwe kagura amafaranga 1500 wenda akaza gufata saa sita z'amanywa mu gitondo yafashe akangaka byamwongerera amahirwe yo kutarwara iyo ndwara urakoze cyane mu nsanganyamatsiko dufite cyane muri ubirenge byo kurwanya diyabete dufite insanganyamatsiko yo gukangurira abantu kurya mu gitondo ubundi bwo baravuga ko mu gitondo umuntu akwiye kurya nk'umwami saa sita nk'igikomangoma ninjoro umuntu akarya nk'umutindi mu bintu biri gutuma abantu benshi barwara cyane ni ukutarya mu gitondo kurya mu gitondo biri mu bintu by'ibanze bidufasha ariko umuntu utararwara diyabete biramurinda kurwara diyabete ku bantu barwaye diyabete nabo birabafasha kwirinda ziriya ngaruka za diyabete rero kurya mu gitondo na saa sita biradufasha cyane ariko cyane cyane kurya mu gitondo biradufasha kwirinda rero n'icyo kintu cyo kuvuga ko abantu kutarya saa sita nabyo ni bibi ahubwo twagombye kutarya nijoro cyangwa tugafata akantu gatoya nijoro tugiye kuryama kuko usanga tubyica ugasanga mu gitondo turafata iyo hari n'abagenda nta kintu bafashe akenshi umugabo aravuga ngo njye ntabwo narya mu gitondo gure n'iby'abana hoya nibyo biri gutuma rero nabo indwara ziyongera kubyibuha cyane ibiki byose hariho umuntu avuga ngo kuba atariye nibyo bizamufasha kutabyibuha hoya kurya mu gitondo biramurinda kuri ibyo byose kuba yarwaragurika kuba yabyibuha
biratuma umubiri we wongera gukora neza kuko akenshi byo imbaraga dukoresha mu kazi zirava muri cyo byo kurya twariye niba rero nta kintu wafashe mu gitondo no ku munsi umusaruro wawe wagombye uraba mukeye no kurwara rero biroroshye rero turakangurira abantu bose kurya mu gitondo sasita ninjoro bikaba bikeya kuko niba turiye ninjoro akenshi umubiri ntago ubikeneye biragenda byistoke mu mubiri nibyo bituma tubyibuha tutanasinzira neza gusinzira bwo aho ubona byuka umunaniro wananiwe n'ibindi byinshi cyane kaduse nabagana ku musozo nubwo amatsiko ndetse n'ibyo kubaza nabyo bitabuze ariko mbere yuko mutugira inama mutugire ubundi icyizere cy'umuntu warwaye diabete cyo kuramba kimeze gite murakoze cyane harimo abatekereza ko umuntu arwaye diabete ubuzima buhagaze hoya siko biri mu byukuri iyo umuntu arwaye diabete agafata imiti ye neza akikurikirana neza nta ngorane abafite na ntoya abameze nk'undi wese utarwaye abashobora kugira umusaruro utarwaye yagira dufite abana hano ngewe ndatangura igihe cyane cyane ku bana dufite bamaze imyaka irenga 30-20 barwaye diabete kandi barize bararangije barashatse rero kurwara diabete ntabwo bivuze ko ahise apfa kuko iyo yafashe imiti araramba rwose nk'undi muntu wese usanzwe utarwaye diabete akaba yakicwa n'ikindi kitari diabete kuko njye mvuga njye yuko diabete ntiyica ahubwo yica ingaruka za diabete bitivuje neza udakurikije imiti za ngaruka zizaza zigutera ikibazo cyangwa zitume ushobora gupfa ariko iyo ubundi ko diabete ntago yica umuntu abana nayo akayisazana dufite abarengeje 50-60 barwaye diabete icya mbere cyo nuko nashoboye no gusoza amasomo ndo muri sansiye nashoboye kugira gukora akazi nubwo ubu ngubu ntako mfite ariko byatumye bimereza icyizere ko hari ibyo nshoboye nubwo bamwe bakumva yuko ntacyo nshoboye nize ibintu by'ikoranabuhanga so kandi ibintu bisaba guhora updated so ndagerageza kandi nkumva yuko icyizere gihari mubo kenshi na kenshi ntago nkunze kurya kuko mfite akazi kenshi ariko nta kibazo isaha zose ndazikora nk'uko bisanzwe nkagerageza gusa kubahiriza isaha ya nimugoroba nkaza gutaha kare nkafata imiti nk'uko bisanzwe iyo mbonye akanya nimugoroba nkora siporo nkirukankamo cyangwa nkatemberamo ariko nko kwa gatandatu cyane cyane ubwo njya gukina bihagije kuko nibwo mba mfite umwanya ikintu kitugora ni ubundi diabete isaba ibintu biri ku murongo urumva nk'iyo hajemo nk'ubu ngubu kubura akazi cyangwa gutekereza cyane bituma yuko feelings zawe hari ikintu kizamo bisaba rero ibintu byose ko bijya ku murongo nimba afite ubuzima bwiza bube bwiza nimba hajemo ikintu kibi ubwo biraza ku affectinga ubuzima bwanjye muri rusange nk'uko abantu benshi bagiye babizi bitandukanye bazi ko diabete ari indwara iri complique cyane ariko ntabwo ariko biri ubundi ibintu byose ni mu mutwe iyo umaze kwakira umenye ikibazo ukacyakira ukanabasha kukijera neza nta kibazo kuko diabete n'uburwayi ubundi ni nk'uko urwara malaria bakaguha kwariteme wabyubahiriza urakira diabete rero iyo ufata imiti ubaho mu buzima busanzwe nk'ubw'abandi upfa kubahiriza amabwiriza yose ya muganga aba yaguhaye kuko urumva 20 ans ni imyaka myinshi cyane kandi nari mutoya nagombaga kuba wenda narapfuye se cyangwa naragize ayandi mafe ariko ubu ngubu nta kibazo mfite ikintu nshaka kubabwira ni uko nabo bagomba kubahereza icyizere n'abantu nk'abandi kumva yuko arwaye diabete hari ibyo dukora n'ibyo abantu batanu dukekera kuvuga ngo rero bagomba kubahereza icyizere apana kugenda babapfobya kuko hari icyo bashoboye kuko ari ahantu henshi wenda umuntu ajya gusaba akazi ariko bakumva yuko hari ikintu waba utujuje cyangwa se ubuzima bashaka bagatuma bataguha icyizere hanyuma ikindi nshaka gusaba ni uko umubare w'abantu barwaye diabete uragenda wiyongera mu gihugu ni ugusaba nibura mu nzego za leta ko bamenya ko nayo ni indwara nayo irimo igenda yiyongera kandi noneho cyane cyane mu bana wenda
mugiye muri gahunda za hano mwamenye abana batoya cyane barimo nuko bamenya ko nabo babafasha mu buryo bw'imwe kwivuza kugira ngo babashyire muri gahunda za leta kuko nk'imiti irahenda cyane kandi n'imivurize cyane nko ku masante de sante biratinda kugira ngo bazagufashe so rero birasaba kugira ngo muri gahunda za leta nabo bantu nabo babandikemo bajemo bamenye ko bagomba kubavuza kandi bakaremera icyizere inama natanga muri rusange ku bantu bafite ikibazo cy'umubyibuho kuko hari diabete iterwa n'ubunini izanwa n'ubunini nk'uko muganga ashobora kuba yabibasobanuriye abantu twababurije kujya bagerageza bishoboka nibura mu cyumweru gukora kabiri siporo kugira ngo birinde wa mubyibuho kandi koko nk'uko babivuze no kunywa isukari nyinshi ntabwo ari byiza kuko binaniza yahindura bakabasha kuba babasha kubishyira ku murongo neza kugira ngo bayirinde kuko kwirinda biruta kwivuza ku banyarwanda bose ikintu cya mbere burya nta kintu kibaho umuntu imana itabifitemo gahunda so ni ukuvuga ngo ari ibintu byinshi abantu b'abadiabetike bashoboye gukora cyane wenda nk'ubu ngubu ngendubatse ariko bamwe ntago babikekaga ntago bumvaga ko bishoboka so ni ukuvuga ngo ni limitation bahereza abantu bavuga atarantu ugomba kugera ahantu bari bavuze ko nashobora gukomeza amashuri narangije kaminuza nshobora no kwicara nkakora kandi so ni ukuvuga ngo nabo ni ukubashyiramo ni ukureba uko badutera inkunga kuko hari abana benshi bababaye kandi noneho bajye bibuka yuko diabete ishobora kuzana akantu kameze nka trauma kubera kumva yuko hari ibintu ubura kandi wakagombye kuba ubona so ni indwara mbi cyane ariko badufashije bakaturemamo icyo cyizere ibintu byose twabigeraho inama mwatanga mu rusange ku banyarwanda inama natanga ni ugukangurira abantu gusobanukirwa indwara ya diabete ikindi bakipimisha kumva nta diabete igira uwigarukiraho uwo ari we wese harimo abantu ko nyine ngo ari yababyibushye ari yabakize hoya siko biri mu giturage ngiye mpora mu giturage tujya kuvura abarwayi mu biturage uhasanga abana sanga abakecuru sanga abandi bose ibyiciro byose abantu rero akenshi baza kwa muganga barakerewe baratinze kubimenya baragize ingaruka za diabete ni byiza ko bipimisha hakiri kare bakamenya uko bahagaze kandi no kubusanzwe uri muzima ntabwo bivuze ko diabete uhise uyikingiwe gukomeza gushyiraho imbaraga kugira ngo abantu birinde diabete kuko diabete iyo yaje isaba ibintu byinshi amafaranga menshi kwivuza biragoye ariko ikindi nasaba leta nuko yakomeza gushyiraho imbaraga kugira ngo bafashe abarwayi ba diabete birabagora mu kwivuza iyindi nama nagira abandi barwaye diabete nabo hari ibintu bitatu gukora siporo kwita ku mirire gufata imiti buri munsi bituma babasha kuramba murakoze cyane mwakoze namwe kutwemerera no kutwakira hano mukorera mukatugira n'inama mukadusangiza ubumenyi bwinshi butandukanye ku ndwara ya diabete n'ubutatu zabagendera kandi ndizera ko muzatwakira nyuma rakoze tuzabakira natwe turashimira Lemigo TV kwita ku barwayi ba diabete uyu ni umusanzu ukomeye nshimire mu mwese mutajya mudutenguha kuri Lemigo TV mukomeza kudukurikirana nshimire cyane cyane mwebwe mukurikirana ikiganiro ubuzima bwanjye n'ikiganiro kirengera amagara yacu mwabyiyumviye byinshi mutari muzi nanjye ntari nzi ku byerekeranye n'uburwayi bwa diabete batubwiye ko diabete hari iterwa yego nuko umuntu adakora imyitozo ngororamubiri imirire mibi batubwiye ko hari diabete yizana ariko cyane cyane batubwira ko iterwa nuko isukari yo mu mubiri iba itari balanced cyangwa se iba itaringaniye ugasanga hari ubwo umubiri uyanga bikaba byatera uburwayi butandukanye nshimire n'abarwayi bemeye kutuganiriza bakatubwira ubuzima babayemo bakatubwira uko imiryango yabo ibifata ndetse bakatanga n'icyizere ku bandi bafite ubwo burwayi reka nshimire by'umwihariko Equipe Technique iba yamfashije nshimire namwe mudukurikirana
ikiganiro ubuzima bwanjye ushobora kuduha igitekerezo cyawe kuri page yacu ya Facebook urajya muri search wandikemo ubuzima bwanjye uduhe comment igitekerezo cyangwa se ikibazo ushobora kutwandikira kuri email ubuzima bwanjye @gmail.com ni kuri Remigo TV mukomeze mugire ubuzima bwiza naho utaha umugoroba mwiza ngende ukize Ange Pascal